Deuteronome igice 32 umurongo wa 11 dusome mu izina rya Yesu. Nk'uko ikizu gikangura ibyana byacyo kigahungiriza amababa hejuru yabyo, kigatanda amababa kikabijyana kikabiheka ku mababa yacyo. Amen. Kadusenge. Mana yacu, turagushima ko twishuriye muri Yesu Kristo tukamenya yuko hariho Imana imwe. Mana, turabigushimira Mana. Turagushima ko duhaye umwanya mwiza wo guhurira mu nzu yawe Mana. Dawidi we yaravuze ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo tujye mu nzu y'Uwiteka. Reka twishime Mana, reka tubone amahoro. Turaguhimbaje Mana kubw'ubuntu duhaye bw'uyu munsi mwiza wo kugira ngo ongere utuganirize Mana. Turagusaba ngo abana bawe b'umugisha ureke umwuka wera atubera umuyobozi Mana. Jewe ureke nibere mikoro wowe unkoreshe Mana. Ubwira abana bawe Mana ibyo witeguye kubabwira uyu munsi. Ureke twe kuba inkoko ahubwo tubikiza Mana. Tubitize ikiguhimbaza kitagira ubwoba, gitungwa n'ibivuye mu kanwa kawe Mana. Ibiryo bishyushye ubutumwa bwacu bw'igihe Mana. Reka ubwo butumwa budufashe, buri mwana wese afashwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu turabyambaje. Amen. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi ndimo nsenga Imana, nabazaga Imana n'iki kibwiriza wifuza kugeza ku bana bawe uyu munsi. Imana umwuka wera yanyoboye ku kibwiriza cy'umuhanuzi, yabwirije amaze gusoma nk'uko natwe twasomye mu gutegeka kwa 2 ibice 32 umurongo wa 11. Umuhanuzi ikibwiriza yakise yakibwirije mu rurimi rw'icyongereza, ngira ngo naho byumvikana cyane. The eagle steering her nest. Mu rurimi rw'igifaransa, règle qui éveille sa couvée. Turashyira mu kinyarwanda, ikizu gikangura abana bacyo. Hano ijambo gukangura niryo nakoresheje, ariko mu gifaransa bakoresheje éveiller. Keza ko éveiller ni ugukangura ariko atari gukangura umuntu wari usinziriye, ahubwo ni ukuba wari urangaye bakagushyira muri iyo mudu, bakagushyira gukangura. Steering mu cyongereza nibwo bivuga neza. Yo koresheje gukangura umva ari umuntu wari usinziriye, ariko ntago ari umuntu usinziriye, ubwo ni ukumushyira kumwibutsa, kumuhwitura kugira ngo umwibutse ibyo yagombye gukora. Ntabwo ari ugusinzira rero by'ibitotsi, nubwo nabyo birimo. Nabwo iyo umuntu yari asinziriye uramuhwitura ukamukangura. Yakibwirije ku itariki nashoboye kubona, nabonye ukwezi n'umwaka. Yakibwirije mu kwezi kwa 5 1958. Nidushyira mu kinyarwanda rero ni ikizu gikangura abana bacyo. Turaza kumva gukangura icyo ari cyo. Iki kibwiriza umuhanuzi yakibwirije inshuro 7. Yakibwirije muri 57 ku itariki 5 z'ukwa 7. Akibwiriza muri kuri tariki 31 z'ukwa 6 1958. Akibwiriza ku itariki ntashoboye kumenya ariko ukwezi kwa 5 1958. Arongera akibwiriza ku nshuro ya 4 muri 58. Akibwiriza ku nshuro ya 5 muri 60. Muri 60 agisubiramo, no muri 61 arakibwiriza mu kwa mbere. Umwuka wera yaduhishuriye cyangwa ikibwiriza yaduhaye uyu munsi ni icyo mu kwa 5 1958. Umuhanuzi yasamye nk'aho twasomye, ariko hari ahandi nagiye gusoma ndi kwibaza ikizu. Ngira ngo wenda sinzi niba abantu bazi ikizu, mwambabarira mukansubiza. Hari umuntu waba uzi ikizu? Yakira hejuru. Imana ishimwe. Ikizu turaza kukimenya. Hari abakizi kuko bakibonye ku ishusho. Umuntu akubaje ngo suzi intare,
abazi intare bashyire hejuru. Nubwo waba utarayibonye ukaba warayibonye ku ishusho uremera ko uyizi. N'ikizu rero abenshi wenda bashobora kuba batarakibonye ariko wakibonye ku ishusho. Niyo mpamvu rero tuza kubireba uremera ko ukizi, turaza gufatanya, ariko wowe warakibonye noneho akakibonera n'amaso yacyo ntakire hejuru, akibona fizika, akireba barebana atari aho gishushanyije. Abakecuru bashobora kuba bari kuvuga ko bakibonye nibyo, ariko ni ukutitiranya. Kubera ko mu Rwanda ikizu ntabwo gihaba, nta nubwo wakibona. Ikizu ari gukoresha ni ikizu mu by'ukuri, kugira ngo tucyumve, ni ikinyabuzi, ikizima. Nanze gukoresha inyoni, ko nimbabwira uko giteye muraza gusanga atari inyoni, ni ikizima. Icyo kizima cyagiye gikoreshwa cyane muri Bibiliya. Nasomye nko muri Zaburi 103:5, haravuga ngo agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya nk'ubw'ikizu. Kumbe burya cya kizu bakivuga muri Bibiliya inshuro nyinshi. Turagumya tujyane noneho, aho nashatse ko dusoma noneho Ibyahishuwe 4:6-7. Muhafate tujyane. Nabyanditse ariko abafite Bibiliya nabo bahafurambure kugira ngo tujyane. Dusome Ibyahishuwe 4:6-7. Mwumve cya kizu. Ndashaka kugira ngo umuhanuzi we yabwa kiruzi natwereka tujye mu mwanya wo kuba twacyumva icyo ari cyo. Mwumve mu Byahishuwe 4:6-7. Imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahuri isa n'isarabwayi, kandi hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima 4 byuzuye amaso imbere n'inyuma. Tujyane. Ikizima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri cyasaga n'ikimasa, icya gatatu cyari gifite mu maso hasa naho umuntu, naho icya kane cyasaga n'ikizu kiguruka. Aho ni muri Bibiliya turi gusoma. Ndagira ngo badufashe bashyireho ikizu. Nagiye kukireba, njya muri Google, njya kwirebera ikizu kugira ngo menye ikizu ni iki, bakivugaho iki. Mwene data yaza kumfasha agashyiraho ikizu, ariko sinzi niba bampaye marikeri irahari, muraza kumfasha. Hari umugaragu w'Imana Imana umugisha yatubwirije, ariko tubwiriza ibihe 7, ibimenyetso 7. Hari ishusho yansigayemo ajya kuturangiriza, yashushanyije impande 4. Sinzi niba binyuma bahareba, ariko niba batahamenya ntacyo, araza kuba yabidushyiriyeho. Imana iradufasha. Noneho muri izi mpande 4, hano iburasirazuba hari Matayo, noneho nyuma ya Matayo hasi hari Luka. Iyi ni Bibiliya tugiye kwivugira, isezerano, amavanjiri cyangwa abanditse ibitabo 4. Hano hari Luka, hano hakaza Mariko, hano hakaza, mwamfasha, hejuru mu majyaruguru hajya nde? Twarabyize, haleluya, hajya Yohana. Mumfashe tujyane. Sinzi niba yakuraho ishusho y'ikizu ugashyiraho ya shusho twavuganye iriho ibyo Matayo na Mariko. Muri bariya rero tugiye kuza kureba ikizu neza. Mumfashe turaza kureba ikizu. Nari ntangiye gukoresha ikaramu ariko yabishyize hariya, ariko mumfashe n'ikaramu irajye bafasha abandi kabandike. Iburasirazuba, umuhanuzi akunda iburasirazuba cyane, avuga ko ariho izuba riva, ni naho imbaraga ziva. Reka mbonereho, niyo mpamvu muzabona iyo tugiye gusenga tureba iburasirazuba. Ndetse n'umuririmbyi yaririmbaga hano aririmba cya, arahindukira akareba iburasirazuba. Iburasirazuba rero
muri Bibiliya bahashyira Matayo, muri cyo tujyane neza, murabonamo isanduku y'Uwiteka. Ni muri cya gihe cy'Abisirayeli, imiryango ya Isirayeli bagiye kuyishyiraho, ntabwo nza kubyijamo cyane, bafashe umuryango wa Yuda bawujyana iburasirazuba, umuryango wa Rubeni bawujyana mu majyepfo, umuryango wa Efurayimu bawujyana iburengerazuba, mu majyaruguru bashyize umuhe umuryango wa Dani. Haleluya, turaza kubyumvikana. None uriya muryango, icyo ni igihe cyo mu Bisirayeli, hazaho intebe y'Uwiteka. Muri cya gihe cy'intebe y'Uwiteka, ndetse bya bisu byari bizengurutse, bya bizima bine byari bizengurutse intebe y'Uwiteka. Haleluya, mwumva ibyo bizima bine nibyo twasomye, sinzi niba twahasomye ngo niho twasomye ngo imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahuri, ngo yari izengurutswe n'iki? Ikizima cya mbere cyasaga n'iki? N'intare. Intare bayijyanye hehe? Hano kwa Matayo. Reka nkoreshe hano tujyane, sinirwe nshushanya. Hano bakoresheje intare muri kuyibona. Noneho hepfo bahashyira ikizima gisa n'umuntu, mu burengerazuba bahashyira ikizima gisa n'ikimasa. Ntabwo turi buhibande none, ariko mu majyaruguru bahashyize ikizima kimeze gute? Bahashyize ikizu. Ngibyo ibyo dushaka kwibandaho. Noneho hari abantu mu gihe cyacu, haleluya, Imana y'umugisha, umugaragu w'Imana watangiye kutubwiriza ikibwiriza cy'igisekuru cya Laodikiya, nicyo tugiye kwibandaho uyu munsi. Natwe muri biriya bihe birindwi by'itorero hariho intumwa, hariho abantu barindwi, hariho inyenyeri ndwi. Nimurebe ukuntu nazo ziriya nyenyeri ndwi aribo bariya barindwi, ziriya nyenyeri ndwi hariya iburasirazuba kwa Matayo ku ntare hari Pawulo. Mwibuke kubavuga ngo intare yo mu muryango wande wa Yuda. Murebe ukuntu intare yamusanze, intare yo mu muryango wa Yuda. Imana ikunda gukoresha ibizima. Ngiyeyo iyo ntare izabizengurutse ya ntebe ni Pawulo na Irene. Haleluya, ntabwo ndi bubyibandemo uyu munsi, umugaragu w'Imana yarabitangiye kandi azabikomeza. Nitugera hano ikinyabuzima mu majyepfo cyagiyeyo ni igisa n'umuntu, aho tuza kuhasanga Wesley na Luteri. Ntabwo tuyibanda cyane. Nitujya iburengerazuba turasanga ikimasa, ahari Marite hakaba na Kolomba, naho simbibanda. Haleluya, mwumva aho tugeze. Nitugera mu majyaruguru kwa Cyakizu turahasanga nde? Branham. Haleluya, murebe twivugire hejuru hari Dani, hari Yohani ugereranywa n'ikizu. Yohani yaranditse, yandika n'ibyo mu iteka, yandika ibizaba, ibiriho n'ibizaba, kuko yari ikizu. Haleluya, nimurebe ukuntu ikizu bagisanishije bakagisangisha Yohana. Murebe ukuntu ikizu bakisanishije bakagisanisha Branham. Haleluya, kugira ngo agire abe nk'ikizu. Niyo mpamvu uyu munsi tugiye kuganira ku kizu, tutari twavamo natuzanire ibihe birindwi kugira ngo twinziremo. Namara kuduha ibihe birindwi, murareba uburyo ibihe birindwi Imana igikoresha ikizima. Mu by'ukuri reka tubyumvikane neza. Bavuga ngo ikizu, bamwe bakibaza ngo kubera iki Imana ikoresha ikizima. Niyo mpamvu bya bizima bizaba bigose ya ntebe. Ariko no mu buzima busanzwe niko bimeze. Twabiganiriyeho, iyo abantu bahanganye hariho adversary n'abantu bahanganye ari babiri, kugira ngo bagaragaze imbaraga bafite bakoresha ikizima. Twabonye ko ikipe y'u Rwanda nta utayizi, ikipe y'u Rwanda yitwa munsubize bene data Amavubi. Urumva bashatse akanyoni,
bashatse kizima, mumva nkoresha kizima gifite imbaraga cyakurya ugaceceka, batwita amafu. Ndetse no mu moko y'Abanyarwanda uretse ibingibi abazungu bazanye, abega bacyaba bitira baki, bashaka akanyamaswa kabasimbu kagaragaza imbaraga zabo. Ngira ngo turi Abanyarwanda, buri muntu wese azi ubwoko bwe, tutavuze yamba ibintu ubwo ndi umusinga, ndi umwitira, ndi umucya. Hari akanyamaswa bahoraga batubwira ngo iyi nyamaswa ujye uyirinda niyo isa namwe. Bamwe bakaba impyisi, abandi bakaba intare, abandi bakagira gute. Mwumva ukuntu Imana ibyo bireba. Reka ndangirize kuba skuti. Ntago nigeze nk'umuskuti, ariko nabanye nabo. Kubera iki cyabarangaga, n'abantu baba bari show, aho bari hose babashyushye. Mu bigo by'amashuri barabashyushya mwese bakabadomina, bakabarenga. Mu baskuti iyo bajyaga wabaga umuskuti bwa mbere, bakoraga icyo bita kuguha totem. Totem ngira ngo abantu babaye abaskuti barabizi. Totem ni inyamaswa, ni ikizima kizaza gusa nawe. Ntabwo babiguhaga gutya rero ngo bakurere ngo Daniel ngubaye babanzaga kukujyana mu myitozo, bakakujyana ahantu ndetse habi, noneho bakanagukubita, bakanakubabaza. Wahinduke ntabwo kwabaga ari ukugukina, ni urushyi nyine, ni umugeri w'umugeri. No uburyo witwaye wahakuraga inyamaswa izasa nawe. Ababaye baskuti buri wese niyo nagutungura, warabaye umuskuti nona akubaza ngo inyamaswa yari guhagarare uhita uyivuga, bikunaniye bitamenya kutabaye umuskuti. Ababaye baskuti barabizi, ntabwo ariho nashatse kujya. Reka twigire mu muhanuzi wacu nibyo yashatse kutubwira. Navuze yuko twavuze ikizu, turi hano kugira ngo mbereke cya kizu. Niho mubona ko Branham hejuru hari ikizu kigiye kurwana na Antikristo uwo mu iki gihe cyacu, ufite ibara ritagaragara. Ararwana nande, aragusaba kugira umwuka w'ikizu. Ni nayo mpamvu nubura umwuka w'ikizu w'iki gihe birakunanira. Ni nayo mpamvu twese twasigaye hariya murebe, duhanganye na biriya bintu bitatu mureba. Hari umwuka wa Antikristo, hakaza ikizu kigiye kuvumbura wa mwuka wa Antikristo utari kwigaragaza. Ikizu kireba kure. Haleluya. Reka tujye mu kibwiriza cyacu kwari kugira ngo tubanze twumve ikizu, ariko atari yagaruka ongera ugaruke ku kizu ko cyo ntacyo navuze. Ikizu ni kinyabuzima kinini cyane. Niyo mpamvu nabajiye abashiki banjye bakambwira ngo barakibonye. Oya, ikizu gifite amababa. Ni umuhanuzi ubivuga, ndanababwira ibyo narebye muri Google. Umuhanuzi aravuga ngo ni ikizu gifite amababa angana na metero 4. Sinzi metero enye muri zumva uko zingana. Reka nze mbagereranyije metero 4. Amababa y'ikizu angana na metero 4. Ni ntera metero 4 hano, murebe uko angana. 1, 2, 3, 4. Murabona hano ikizu kigera. Amababa yacyo angana kuri iyo nyoni hari wari wayibona. Ntabwo ziba muri Afrika. Muri Afrika araho ziba, ariko ntabwo ziba mu Rwanda na bino bihugu duturanye. Ahantu umuhanuzi yagumye kubivuga ni muri Australia. None icyo kizu gifite yakizanye Imana nk'umugisha mwene data. Na hariya murebe ya mababa yawe nababwiraga. Ariya mababa y'ikizu afite metero 4. Umuhanuzi akavuga, murabona kariya kababa gatoya kariya kariho, ni nka kakandi mujya mubona ku nkoko. Aravuga ngo niyo wakoresha tunayi, sinzi mwo muzi tunayi, ababaye abafundi tunayi murakaza kuma bita tunayi. Na kuma kameze nk'isi bakoresha barandura imisumari bakatamo utwuma. Ariko umuhanuzi aravuga niyo wakoresha tunayi, kariya kababa nkanzeho kiwagakuraho. Mwabyumvise ikizu? Ntabwo ari nga ya nkoko ukurura uyifata ibaba rikagusigara mu ntoki. Amababa yayo akomeye ku buryo tunayi itayakuraho. Reka twiremvire icyo kizu rero. Bene data, turarangiza dukunze ikizu, twiyumvishe dushaka kuba ikizu. Haleluya. Mungurikire,
kugira ngo tuve hano. Umuhanuzi ari kurangiza yaravuze ngo niba utabaye ikizu nonaha haguruka tugusengera ikizu. Ndagira ngo buri wese aze guhaguruka abaye ikizu. Haleluya. Reka tujye garura kuri projecteur yanjye kugira ngo tujye mu kibwiriza cy'umuhanuzi. Nagira ngo mbabwire ko nari mbikoze gusa kugira ngo mbashyire mu mwuka w'ikizu, mumenye ikizi cyari cyo, kuko Frère Branham nawe ajya kukibwiriza yarari mu ishyamba. Ikizu arakibonera neza, ibyo agiye kutubwira nibyo yarebanye ikizu akireba, yakitegereza. Haleluya. Mureke twihute bene data, iminota ntago yaza kutwemerera, reka tujyane. Mais ku gika cya kane, mais il y a dans la nature quelque chose tel que si vous regardez la nature vous verrez Dieu. Umuhanuzi aravuze ngo Imana yaremye ibintu hano ku buryo iyo ubirebye ubona Imana. Dieu habite dans son univers, Imana iri mu isi. Dans son peuple, Imana iri mu bantu bayo. Dans sa parole, ni ijambo ryayo. Dans son fils, mu mwana wa. Il habite bien dans ses fleurs. No muri zino ndabo tubona mu Imana. Il habite tout. Dieu est universel, omniprésent. Haleluya. Imana iri hose, aho wareba hose wabona Imana. Umuhanuzi yatanze urugero ngo umwana umwe yabajije nyina ati mama, ko Imana bambwira ko ari nini wayinyeretse? Nyina aramubwira ngo hoya, icyo kirananiye uzabaze mwarimu wawe mu ishuri. Umwana asanga mwarimu uzi byose tiwe lo maître. Mbwira Imana ko ari nini nayibona nte? Ati icyo kibazo mbajije kirakomeye, uzakibaze pasiteri wawe. Umwana arazinduka mu gitondo ajya kwa pasiteri, pasiteri Imana ko ari nini wayinyeretse? Aramubwira ati birangoye mwana, Imana ntabwo igaragara ntiboneka. Ariko umwana anga gushirwa, none ngo aza kugera ku muntu wari uri maroba, aramubaza ati hari ikibazo nabajije abantu batansubije, Imana ko muvuga karini kuki ntarayibona? Haleluya. Mwumva umurobyi arambwira ngo Imana iri hose uyirebera mu byo yaremye. Haleluya. Oh, et maintenant on pense à l'aigle. Ati tugeze ku kizu. Je me suis souvent demandé pourquoi Dieu comparait cet héritage à un aigle. Reka nsubiremo tujyane. Ndibaza impamvu Imana ifata iki gisekuru nk'ikizu. Ndasubiramo ntabwo ari byanjye. Je me suis souvent demandé pourquoi Dieu compare cet héritage à un aigle. Kuki umurage, kuki iki gisekuru Imana ikigereranya n'ikizu? Kuki abahanuzi bayo Imana ibagereranya n'ikizu? Et puis cela a suscité ma curiosité étant moi-même un grand forestier et en observant les caractéristiques de l'aigle et oh. Mwanuzi ava Imana rero mwumva cyari gikuruye umuhanuzi. Iravuga ngo abanuzi banje, abana banje mbagereranya n'ikizu. Umuhanuzi ahita bimutera amatsiko. Reka nawe bigutera amatsiko. Kuki Imana itugereranya n'ibizu? Kuki umuhanuzi imugira ikizu? Hari abantu benshi muzabona bajya bashyira kuri stati zabo bagashyiraho ikizu. Ese kubera iki? Reka dukomeze. Igika cya karindwi, ainsi en observant les oiseaux souvent ça a été un grand plaisir pour moi de les observer. Umuhanuzi aravuga ngo ikizu ndi mu ishyamba nkibona ngo byanteye umunezero kukibona. Ndashyizeho kutuza gushyira image y'ikizu, ariko reka twe kuyishyiraho twayibonye kuko twabonye ikizu nubwo tutakibona, ariko twabonye ishusho yacyo. Mwumve ikizu, tugiye ku bintu biranga ikizu. Mwumve le mot même signifie un porteur ou celui qui nourrit avec le bec, avec sa bouche. Mwumve iryo zina ryonyine tutari twajya mu kizu. Iryo zina bayihaye rivuga umuntu ikizima gitungisha abana bacyo ibivuye mu kanwa kacyo. Haleluya. Ibizu dutungwa n'ibivuye mu kanwa k'Imana. Ibizu dukundwa n'ibivuye mu kanwa k'umuhanuzi, kuko umuhanuzi ni akanwa k'Imana. Haleluya.
niba udakunda ijambo ry'Imana ntabwo uri ikizu. Ikizu kirangwa nuko yuje hano uza wumva ijambo ry'Imana riryoshye. Hari uza kumbaza mwene data Joseph mbwira impamvu ndi ikizu. Umva ya mbere, urabanza wumve kutungwa n'ijambo ry'Imana. Urabanza wumve yuko iryo jambo urikunda. Niba udatungwa n'ijambo ry'Imana ntabwo uri ikizu. Ngiyo ariko dukomeze. Il n'est pas étonnant que Dieu ait comparé son héritage aux aigres, son prophète. Ati ntabwo burya bitangaje ko Imana ifata bayo nk'ibizu, kubera ko abana bayo batungwa n'ibivuye mu kanwa. Nicyo cyatuzanye twirukanka. Twabibonye nari kuza kubereka Matayo, Mariko, Luka, twabikoze. Reka twihute mwumve ibintu birindwi biranga ikizu. Ikintu nimushaka mwandike, ninatekereje kwandika ariko nanditse ibintu. Mwandike ibintu birindwi biranga ikizu. Mumfashe bene data tugende kugira niho tuza kwirebera, niho tuza kurangiza tureba niba turi ibizu. Tugiye kubona ibintu birindwi biranga ikizu. Urajya ureba niba uri ikizu mw'ibyo bintu birindwi. Niba mumfasha mwandike ibintu birindwi biranga ikizu. Haleluya. Ibintu birindwi biranga ikizu. Icya mbere, itungisha umunwa. Munyambabarire twandike. Tugira wa muco wo kwandika, ndanifuza kuzagaruka cyane ko twasubiye mu bwiru, cyane ku Imana nabisenge n'usansenga Imana. Mana uzamfashe twongere dusubireyo. Imana ishimwe. Mwanuzi umugaragu w'Imana yatangiye ikibwiriza igisekuru cya Laodikiya. Bene data mutangire twandike. Wa muco wari waragiye nugaruke. Ibintu birindwi bitabiranga ikizu. Itungisha umunwa wacyo. Tugende. En effet, il nourrissait de la parole avec la bouche en plein. Dutungwa n'ijambo ry'Imana igihe batubwiriza. Haleluya. Niba utaza kumva ijambo ry'Imana deja sinzi uko ndibukwite, ariko nturiho, nta buzima ufite. Kuko iyo ufite ubuzima urarya. Turya ibivuye hehe? Mu kanwa k'Imana. Akanwa k'Imana ni akahe? Ni umuhanuzi. Niyo mpamvu nanjye nsubiramo. Haleluya. Bene data, niba ubutumwa butari kukuryohera, ngo wumva peti yaje, ngo wumva uducanwe twatangiye kuza, ntabwo uri ikizu. Haleluya. Ariko umva ikizu cyatangiye kuryoherwa, cyatangiye. Oh haleluya. C'est pourquoi il les a comparés aux aigres. Niyo mpamvu yatugereranije n'ibizu. Il nourrissait le troupeau par leur bouche. Idutungisha ibivuye mu kanwa k'umuhanuzi. Niyo mpamvu dusubiramo, ntabwo ari akanwa ka pasiteri, ntabwo ari akanwa ka Joseph, ni akanwa k'umuhanuzi. Haleluya. Niyo mpamvu mbisubiramo. Umuhanuzi aravuga ngo la foi vient de ce qu'on entend de la parole. Ikibwiriza twarakize. Kwizera kuzanwa n'ibyo wumva. Ibyo wumva bivuye he? Mu ijambo ry'Imana. Voilà donc la raison, une raison pour laquelle il les compare aux aigres. Iya mbere turayibonye, itungisha akanwa kayo. Iminota ntiyatwinje twihute cyane. Icya kabiri ni kizima kidasanzwe. C'est un oiseau spécial. Ejo bundi bari kutubwira ubutumwa bwa Laodikiya, baravuga ngo iki gitabo kibihe birindwi ntabwo cyagenewe abantu bose, cyagenewe itsinda ridasanzwe. Iryo tsinda ridasanzwe ni bande? Ni itsinda ry'ibizu. Ni nayo mpamvu twabishushanyije tukabereka yuko Branham ari kumwe na Yohani, akaba kumwe n'ikizu. Haleluya. Oh, c'est un nègre. C'est qu'un nègre est un oiseau spécial. Iri muri rya tsinda ryari riri spécial rire ko mwabyumvishe. Aka gatatu twihuta. Kiguruka kure cyane. Umva ikizu. Il peut voler plus haut que tout autre oiseau qui existe. Reka ngende gahoro tujyana. Icya kabiri, ikizima kidasanzwe, oiseau spécial. Nizere ko mwabyanditse turi kujyana. Icya gatatu andika kiguruka kure cyane. Haleluya.
Ils peuvent voler plus haut que tout autre oiseau qui existe. Nababwiye ngo ni ikizima kiguruka cyane kikagera hejuru. Umwana uzaraza kutubwira ngo ndetse kiragenda kikageraho umuntu uyu mwuka usanzwe utashobora kubukira kugutunga. Kuba nashoboye kubyoherereza ikizu ntabwo ari intare kirayica, ari inka kirayitwara, ari intama kirayitwara. Abo nabyoherereje mbikuye kuri Google. Kiramanuka kigasanga intare, kikayikubitisha ya mababa yacyo, igahuma, igata umutwe, kigahita kishyira muri ya maguru yacyo, kikayizamura. Kiyicisha iki? Kigezaho kidashobora kongera kuguhumeka uwo mwuka, bidashoboka. Kiwugeza mu kindi kirere kitarimo oxygene, igahita ibura, noneho igapfa. Ariko ikizu cyo uwo mwuka ni ugitunga. Haleluya. C'est un oiseau spécial. Umva, le faucon ne lui est pas du tout égal. Ati ikiyoni ndago cyayikurikira. Eh bien, si le faucon osait voler aussi haut que l'aigle, il se désintègre simplement dans les airs. Iyo kikurikiye kikayigana, iyo kigeze mu kirere kibura umwuka kikagwayo. Mwumve, l'aigle peut distancer le faucon à tout moment. Il peut monter si haut que le faucon n'arrive même pas à respirer. Donc, ikizamura ntabwo yica yiteye ikindi kintu. Irayizamura ikawugeza mu kindi kirere, iyo ntishobore guhumeka. Bene data, reka twihute. Ikindi cya kane, amababa akomeye. Nakivuze cyane. Les plumes des airs sont dures que vous ne pouvez pas les arracher avec tunayi. Ka tunayi nakababwiye. Tunayi ni kaganwa ariko abakabonye bakiri hejuru. Abazi tunayi. Tunayi nakantu bazamuza imisumari. Yuteye umusumari ukinjira utawushaka, ufata ko ka tunayi ugakurura umusumari ukaza. Ndetse ni ushatse kuwucamo ufata ka tunayi ugakanduka uca. Ariko ngo akababa gusaka ikizu. Alléluia. Tunayi ntago yakazamura. Il doit être ainsi pour maintenir son grand poids dans cette terre. Ati niyo mpamvu ibyo ayo mababa akomeye niyo ayizamura agatuma iba mu kirere. Hari umwana uzatubwira ngo ayo mababa abiri, Nouveau Testament et Ancien Testament. Iyo ni Bibiliya. Alléluia. Alors, quand il monte là-haut, il doit être un oiseau spécial. Un oiseau d'une constitution spéciale. Sinon, il ne montera jamais là-haut. Mwumve. Ikiyitera kuzamuka nuko ari kwikoze. Turaza kubiganiraho. Imana yadukunze sitararemwa. Imana yakumenye kera. Iguha iyo constitution, ikurema gutyo. Nicyo gituma uri ikizu. Ntabwo wabirwanira, ahubwo niko twaremwe. Niyo mpamvu ya ndirimbo ya mbere tuyikunda twese. Imana yadukunze sitaragira gute? Sitararemwa. Haleluya. Ikibwiriza cy'umuhanuzi ni byinshi. Abigira ngo attendre, reconnaître et agir. Aho yasomye ngo kumva, ukamenya, ukanakora. Yasomye ngo Esau naramwanze, ariko Yakobo nagize gute? Naramukunze. Yakobo yagendaga arwanira icyo yaremewe. Alléluia. C'est pareil pour un chrétien. Comment nous avons dit ngo ni kimwe n'umukristo. Il est devenu chrétien par naissance. Mwumve, tuba umukristo mukuvuka. Mukuvuka ni nukuye kuvuye. Yesu na Nikodemo aravuga ngo utabyaho bwa kabiri ngo batizwe mu mazi wo ntabasha kubona ubwami bw'Imana. Nasubira mu nda nkavuka. Tuvuka mu mwuka wera. Alléluia. C'est pareil pour le prophète. Ati n'umuhanuzi ni ikizu. Le prédicateur qui peut monter dans l'esprit, louer au-delà de tout, monter louer dans les hauteurs de respiration. Ati umuhanuzi, umubwiriza butumwa ntabwo twiga, nta mashuri twiga, ahubwo n'umwuka wera utwenspira, uduhumekeramo. Nta wambwiye ngo uze kubwiriza gutya, nta utubwira ngo oya, c'est l'inspiration.
ni nayo mpamvu dufata umwanya munini wo gusenga kugira ngo tube inspire, tutaza kuzana ibyacu. Ni nayo mpamvu ntabwo ari ukuvuga ngo genda yo kubwiriza, oya, ibintu biraduhangayikisha bene data, no kurya ntibyemera, ariko ubushake iki? Respiration, kugira ngo uze guhumekerwa. Twihute. Un vrai serviteur de Dieu peut monter si haut que l'esprit ordinaire ne peut même pas le suivre. Umukozi w'Imana azamuka mu kirere aho undi muntu atashobora kumukurikira, parce que il est un oiseau d'une constitution spéciale. Ugomba kuba uri inyoni, uri ikizima kiremye mu buryo budasanzwe. Combien j'aime passe mwanuze ati mbega ukuntu nkunda kubitekerezaho. C'est un oiseau d'une constitution spéciale, mais Dieu l'a ainsi conçu. Nabivuze, iyo nyoni niko Imana iba yariremye, de telle manière qu'il monte haut, très haut, qu'il se rêve au-dessous des choses du monde et voit à distance des choses à venir. Ati umwanuzi n'umuntu nawe Imana iba yararemye uburyo adasanzwe, uburyo ashobora kureba ibintu uko agenda ahunga isi niko agenda abona ibyo bintu. Turaza kubona ko natwe turi ibizu. Twihute bene data. J'ai aussi remarqué que la raison pour laquelle il monte là-haut et qu'il est un oiseau spécial, ce n'est pas parce qu'il désire être impamvu azamuka nuko ari ikiremwa kidasanzwe. Ce n'est pas parce qu'il désire être un oiseau spécial, ntabwo ari uko abishaka gusa ngo ndabyifuza. Mwumve impamvu. Mais c'est que Dieu l'a créé un oiseau spécial. Mwumve bene data, ukubona uza hano tugire ngo ni ibyawe. Imana ifite uko yakuremye igushyira mu imbuto. Niyo mpamvu abo dushaka n'abafite imbuto. Udafite imbuto nubwo wamugira gute ntabwo yagumamo. Ni nayo mpamvu tudakwiye kwirata, ahubwo dukwiye guhora dupfukama ati Mana ndagushima ko wambaye imbuto yawe, ntabwo nayiguze ahubwo warankunze. Ni nayo mpamvu bene data, c'est un oiseau spécial parce qu'il est né oiseau spécial. Nuko wavutse ntacyo wakora, ahubwo turaza kubireba. Iyo wavutse uri we uza kubibona. Twihute. Et c'est pourquoi beaucoup de membres tiers de l'église ne peuvent pas suivre un vrai chrétien dans les choses spirituelles. Mwumve, niyo mpamvu bamwe bataremanywe imbuto. Nubwo twakubaka urusengero rumeze gute, nubwo twabakurura gute, niba badafite imbuto ntabwo byashoboka. Ngo c'est pourquoi beaucoup de membres tiers de l'église, niyo mpamvu abantu bo mw'iki gisekuru cy'akazuyazi ne peuvent pas suivre un chrétien dans les choses spirituelles. Ntabwo badukurikira. Twebwe dufite uko twaremwe, dufite imbuto twaremanywe. Iyo mbuto niyo wagira gute utayifite ntabwo wadukurikira. Ndaza kubabwira ibizu aho biri mu madini, aho biri mu kabari, aho ari mu busambanyi. Ndaza kubereka uburyo ikizu kiravayo, ko ntabwo ikizu gishobora kugumayo. Mwumve, il n'est pas étonnant qu'il n'arrive pas à comprendre, ils ne peuvent même pas voir. Ati niyo mpamvu abantu batari ibizu badashobora kubyumva ibyacu, batubona nk'abasazi, bakabona niyo mpamvu iyo tugeze hano c'est l'assemblée des aigres, na ihuriro ry'ibizu. Iyo uje utari ikizu birakunanira, icyakora urarunguruka, warunguruka ugahita wiruka. Kubera iki? Ntabwo uri ikizu. Umwuka duhumeka ni umwuka special w'ibizu. Ibiryo turya ni ibiryo special by'ibizu. Iyo utari ikizu ntiyaryaho. Haleluya. Mwumve icya gatanu. Mucyandike n'inyuguti nkuru, kiriyuburura, solegenir. Sinzi niba ijambo nakoresheje mu Kinyarwanda aricyo, ariko kwiyuburura nukuba wari umaze kuba gasaza. Inzoka niyo bakunda kuba kwiyuburura, niyo tubona cyane. Iba yarishaje ikagira guki ikikuraho rwa ruhu ikarusigaho ikigendera yiruka. Ikizu
ntigisaza haleluya ahubwo gihora kirojeni sinzi rojeni sinzi niba kwiyubura nakoresheje ari byo ariko une autre chose au sujet de règle renouvelle sa jeunesse gihora bene dat sinzi andasha kwatinda umwanuzi arabivuga neza aravuga ngo ikizu iyo gishaje cyabonye cyashaje ngo kijya ku rutare cyagera ku rutare ngo kiragenda ntikibabarira gikubitagura ku rutare kikarukubita kugeza igihe yamababa akomeye akivaho ndetse ngo kikava n'amaraso ariko bya bibaba byose byashaje bikagenda ngo cyicaraho kigategereza uwakigaburira ibindi bizu biraza bikakigaburira bikoresheje umunwa kirongera kikabakana kikakona igishoboye kujya guhiga noneho bagakigaburira iyo kima noneho yamababa rero iyo agaruka afite imbaraga nyinshi noneho kizu kimaze kwiburura kigira imbaraga nyinshi aho ukibonye urakimenya bene data ikizu bantu zarabivuga kwiyuburura ni gute ikizu ushobora kuza bantu zarabivuga ngo bagishyira muri kaze ni akazu bakagihishwe iyo wagikingiyemo ntikibona uko kigenda ariko iyo kivuyemo kiraguruka mwana uzarabisobanura kwiyuburura kwacu n'ugwegwa n'irata ibuka cyagiye ukibatizwa ibuka wa muriro wari ufite kera ndi hano nabyibutse mumbabarire mbatinde gatoya soreje niwe mwana uzi yabisobanuye cyane twebwe dufata ibikabitoya mwibuke nibutse kera twajyaga tuza reka mfata akantu gato kamwe twarwaniraga kwicara ku ntebe z'imbere ukabona ubwo umuntu araje ahasize bibiliya ye yaba agiye hagatoya agiye kuri toilette akahasiga batanwara intebe yanjye mwumva uwo muhati twabaga dufite intebe tukamera nk'abazirwanira ariko intambara nziza murebe bene data intebe z'imbere nizo ziri mu busa reka twiyugarure reka dusubire muri wa muhati wo kurwanira intebe z'imbere kugira ngo twumve neza birababaje nuko mudahagarara hano intebe z'inyuma abantu barazifata kubera iki cyagiye ukiri mu bubyutse wicaraga inyuma cyagiye mu bubyutse warwaniraga imbere ongera usubire mu ubwo bubyutse turwanira imbere kugira ngo twumve ahubwo abakererewe aribo bicara inyuma ab'imbere niki kiri kubura twashaje imbaraga zatangiye kuba nkeya ariko hariho amahirwe soreje ni haleluya turongera twiyuburure turacyafite niburi ikizu urongera wiyuburure mu gitondo twarazaga tugasenga urusengero rwacu rwahoragamwe abantu igihe cyose iyo natambukaga numvaga bari kuvuga hano wenda ni covid ariko bene data muramenye covid nakayunguruzo ikakuyungurure solejenire unukuvuga ngo kiriyuburura kikongera kikagira imbaraga n'umukristo iyo satani yakwanduje akakuca imbaraga uko imbaraga zagiye ukongera kumva watendebutswe gusenga ntibigishoboka saa 9 ntugishobora kubyuka mu gitondo ntukibyuka mera nk'ikizu niba uri ikizu uriyuburura bya bintu bikora n'imbaraga nyinshi haleluya mwumve ikizu ngo kiriyuburura cela représente également l'église nibyo niri gusobanura ngo ni itorero en effet un homme peut devenir rétrograde ati umukristo w'ikiza ariko ashobora gucika intege akumva ari gusubira inyuma et s'éloigner de Dieu akaba yahunze Imana et on peut le mettre dans un bon réveil quelque part mwumva ikizu yari yaraguye yumva byaracitse ariko wamusubiza mu bubyutse gatoya iro nouvelle son alliance umva ikikubwira kuri ikizu yuze kumva ijambo ry'Imana rikagukosora ubishyira mu bikorwa iki kikubwira ko uri ikizu iro nouvelle sa jeunesse ukongera ukaba agatoto ukongera ugahora
twagendaga mu modoka tuganira ijambo ry'Imana, aho turi hose tukagenda turirimba. Reka tubigarure bene data, bya bindi byose twakoraga tucyuzura umwuka, dufite izo mbaraga. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo reka tubigarure uyu munsi. Il revient à Dieu, il sait comment il est complètement lavé et prêt à repartir. Atuwa mundu w'ikizu iyamaze yuri ikizu, ukongera ukibuka ko araho waguye, ukongera ukibuka ko ari byiza wakoraga, ukumva ko byasubiye inyuma, urongera ukabigarukamo, ukongera ugafata intambwe nshya. Repartir ni ukongera ugatangira wuzuye ndetse imbaraga zirenze n'izajyagiye. Bene data mfashije cyane, buri wese nisuzume. Ijambo ry'Imana hano ni mwikosorero, buri wese nikosore. Ibuka ngo umunota umwe wibuke, ibuka byabiye byawe. Ndimo ndaganira n'ibizu uyu munsi, ndimo ndaganira n'ibizu. Abatari ibizu bo rwose bashatse basohoka, kuko ntabwo ari byabo. Haleluya. Ariko ikizu ndega amatwi tugende. Ongera wibase, ibuka byabihe byanjye. Ibuka wa muhati ndagiraga mu gitondo, ibuka wa muhati nagiraga kuwa gatanu, ibuka wa muhati wo ku cyumweru. Ibuka aho wari uri, ongera uhagaruke. Niba uri ikizu uragaruka, niba utari ikizu ntabwo hasubira. Reka tugende bene data. Ce que fait règle, il vieillit. Ati koko kirasaza. Et ses habitudes et autres commencent à faillir. Ati uko cyari kimeze, imbaraga cyari gifite, uko cyasimbukaga. Nababwiye ko kizari ikinyabuzima kigira imbaraga, aho giterura intare kikayishyira hejuru mu kirere, noneho ngo imbaraga zigashira. Il n'arrive plus à bien voir. Kikongera kigacunga kigasanga amaso yacyo atakiri kureba neza. Bene data, reba niba ukireba neza. Puis tout d'un coup, quelque chose lui arrive, il redevient un oiseau jeune. Niho nasobanuye cyane, ngavuga ngo ongera wisuzume, urebe niba araho wacitse intege. Ibuka za habitude zawe, ibuka za bya bindi wakoraga, n'ubona utabikora ugaruke uronuvere. Mais vous savez, si vous n'êtes pas un peu brillant, c'est un signe que vous êtes un signe que vous êtes mort. Mumuhanuzi bene data mukanguke, niba utagishyushye ukabona utangiye kuba tiere, utangiye gukonja ngo muri Laodikiya, ni ikimenyetso ko wapfuye. Reka nsubire muri mu Gifaransa. C'était mais si vous savez, abari kunkurikira turi kujyana ndacyatsa katari ibyanjye, tana kimwe nongeramo bikuramo nkuko biri. Si vous n'êtes pas un peu brillant, ni utagishyushye, c'est un signe que vous êtes mort. Warapfuye. Si votre religion n'a pas d'émotion, mwumve, niba itorero ryawe ridashyushye, je peux vous le prouver, tout ce qui n'a pas d'émotion est mort. C'est vrai. Abadashyushye, ijambo ry'Imana rikavuga ukamera nk'igiti, bakavuga ijambo ry'Imana igiti, ahubwo ugatangira ugasinzira. Umuhanuzi aravuze ngo ni ikimenyetso ko wapfuye mu mwuka. Uri mu mwuka, tuvuga ijambo ry'Imana. Reka mbagere ntakira mu ibyanjye. Quand allons entrer dans les saints des saints, on mettait une grenade et une clochette. Umuhanuzi aravuga ngo reka mbibereke, mbibasobanurire kujya ikintu kitavuga, kiraho gituje gusa, uri timide mu ijambo ry'Imana, ubu ufite ikibazo. Ngo reka mbibereke, ngo mu gihe cya Aroni cyagiye cy'abatambyi, ngo bafataga umutambyi bakamwambika inzogera. Iyo yabaga ari abamushyiragamo n'umugozi, kugira ngo bamenye uko ari muzima, bumvaga inzogera irimo ivuga va va va. Iyo inzogera itavugaga yabaga yaguyeyo. Mwumva umuhanuzi uko abigeranije. Et c'est l'unique moyen pour eux de savoir qu'il était toujours en vie, c'est qu'il faisait du bruit là-dedans. Mu rusengero rw'Imana ntabwo ari aho kuza kwifumbata. Ijambo ry'Imana nirivuga, vuga ngo amen. Reka twumve embo amen. Mu badamu numve amen, mu bagabo numve amen, abakobwa numve amen. Haleluya.
amajwi yose baze nzumve amena. Bene data mureke tugaruke. Ibi twarabikoraga baba bari kubwiriza amen, kavuga ati umudamu arafashijwe. Haba bari kubwiriza amen, ati umugabo arafashijwe. Bene data, embo amen irakenewe mu rusengero rw'Imana. Ndabwo ari uguceceka, ndabwo ari ugufana ko ari runa oya. Ijambo ry'Imana rivuga amen. Haleluya. Njya mfungura Branham ari kubwiriza, ninabiteguye nuko ibyuma bitankundiye ngo ukafungura akabwiriza, icyo wumva mu rusengero wumva ngo amen. Haleluya. Bene data, turashaka ububyutse. Niba utari ikizu, isohokere ibizu biterane, kuko n'ibiryo by'ibizu biraza kukugwa nabi, biragutera ubwangati. Tukomeze bene data. C'est pratiquement l'unique moyen pour vous de dire mwumve ndi ku gika cya 13. Reka mpasome nitonze. C'est pratiquement l'unique moyen pour vous de dire l'église est vivante. Ce que vous attendez est un bon amen. Nicyo kigaragaza ku itorero rifite ubuzima, nuko twumvamo un bon amen. Amen azacu zagiye bene data. Umubwiriza asigaye yiterera haleluya, akivugira amen. Bene data, reka dukanguke. Ajya gutera haleluya, amen yazamutse. Umuhanuzi abivuze ngo ikikubwira ko itorero ari rizima nuko wumvamo embo amen dota à l'autre. Ni embo amen imwe oya. Buri kanya, buri munota amena, buri segonde amena. Nicyo kikubwira ko itorero ari rizima. Bene data, umuhanuzi wazo quelque chose qui témoigne, mwumve reka qui témoigne qu'il a toujours la vie là quelque part. Ngo cyangwa ukajya wumvamo c'est la vérité, nukuri. Haleluya. Nibyo. Haleluya. Imana ishimwe. Umuseri Imana ikunda kuvanga Imana ishimwe, Imana igumugisha. Imana izabikwibukiraho kuko umwana uravuze ngo cyangwa ikindi cyondi cyose kigaragaza ko hari ubuzima, ugakora indi geste igaragaza kukurikiye, kuko nusinzira ntacyo wakora, ariko nukurikira ijambo ririzana. C'est la vérité. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Ibyo nibyo dukeneye kuva. Je suis si content que cela soit pour tous. Manuza aravuze ati nzanezerwa ninzajya mbyumva na mwese. Buri wese ari gutemanya, ari kugaragaza ikintu kigaragaza ko yafashishwe. Haleluya. Bene data, buri muntu wese nashaka akantu ke kagaragaza ko ari muzima. Haleluya. Ahari Imana izaguha amen, ahari Imana izaguhirinda ijambo ariko rigaragaza ko uri muzima. Bene data, reka tujye mu kirere cyiza. Ainsi donc l'aigle renouvelle sa jeunesse. Mwana uzagarutse ati ikizu kigarura ubuto bwacyo. Sinzibagirwa igihe nakizwaga. Haleluya. Buri muntu wese niyibuke cya gihe cye yongera kigarure. Ndikubwira ibizu kizu ongera ugaruke, garuka muri wa mwuka we wa mbere. Haleluya. Et ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Ati abizera Imana buri gihe imbaraga zabo zigira gute? Zigenda zigaruka. Ils prennent le vol comme les aigles. Ati baguruka nk'iki? Nk'ibizu. Ils courent comme l'éclair. Ils marchent et ne se fatiguent point. Bene data, twe kurambirwa.
Kadesh Barnea. Twagera mu bibwiriza byinshi. Tugiye gutaha. Reka twe kurambirwa. Reka twe kunanirwa. Ahubwo reka turonuvere notre jeunesse. Reka tugarure imbaraga zacu. Haleluya. Ainsi donc, renouveler sa jeunesse. Et ceux qui se confient à l'Éternel. Imigarutsembo icya gatandatu twari tumaze kwandika bitanu. Ikindi kiranga ikizu. Ibiranga ibizu byose ni byiza. Gitura mu kirere. Ntabwo ubuturo bwayo ari hano ku isi. Niba ubuturo bwawe wumva ari mu ijuru, uri ikizu. Ariko inkoko ishakisha hasi. Ariko ikizu gitura hehe? Mu kirere. Na iwacu ni mu ijuru. Niho dutegereje kumukiza wacu azapfa. Haleluya. Bene data, ntabwo turangajwe n'isi, ahubwo turangajwe n'ibiri hejuru, aho turi kwigira. Nibiteka ubuzima bwawe ari ubwo gushaka ijuru, kutanturangare n'imyisi, uri ikizu. Nizere kutari ikizu yatangiye kwiyumva nashake asohoke. Niwumva utari ikizu ntacyo byakumarira uyu munsi. Reka dusigarane n'ibisu. Iwacu ni hehe bene data? Iwacu ni mu ijuru. Igiga cya 15. Eh bien, et notre chose qu'alegre. Ati mwumva ikindi kintu cy'ikizu. C'est un oiseau dont les ambitions sont de ne pas laisser ses petits souffler les mains. Ati ikizu. Ambition ni iki? Ni ibintu utekereza, ibyo urangamiye. Ntabwo ari ibyo kureka abana bacu ngo bagume babarire hano ku isi. Mwumva ikizu cyo gikora. Il construit son nid très haut dans les rocs. Alléluia. Kwikomeze ku rutare n'ahandi hose n'umusenyi. Ati kiguma kirebera hejuru aho cyubaka inzu ku rutare. Et là, il construit son nid pour ses petits. Ati kizu cyubakira abana cyo hejuru ku rutare. Oh, alléluia. Kwa data hari amazu menshi. Combien c'est différent des oiseaux. Ati mwumva inyoni. Et construire ni treba. Atari ku inyoni zisanzwe zo zirebera ibyo hasi. Niyo mpamvu mubona abantu b'iki gihe bahangana n'ibyo mwisi. Mais mwumve, règlement haut pour construire son nid. Manza bisubiramo ngo ari ikizu cyo kizamuka hejuru niho kijya kubaka ikizu cyacyo. Mene data wadi minota ntago yankundira ngiye kubabwira ubyo umuhanuzi yavuze kuri Rebeka na Sara. Ntago twabona iminota ariko icyo yavugaga reka nihute. Umuhanuzi yaravugaga ngo umunsi umwe yakundaga gukina n'abana be. Noneho ngo ari gukina n'abana be Rebeka na Sara. Sara yari mutoya, Rebeka ariwe mukuru. Noneho ngo umunsi umwe umuhanuzi ngo yarabyukaga biri mu iki kibwiriza ngo yicaye abona Rebeka karaje. Karamusanga ngo ahita agira amaguru neza ku buryo kicara mu maguru. Araguma aragakinisha. Noneho ngo Sara kari karyamye kabyutse gasanga ise yafashe Rebeka. Kumva kagize ishyari ariko kuki atari ngewe. Noneho ngo kararira. Ariko Rebeka nawe ngo yakiraseho. Yakabwiye ngo dore papa yamfashe wese wowe urafata yese. Dore ngiye nafashe papa wowe urafata he. Kahita karira. Abafite abana turabizi. Noneho umuhanuzi ngo yafashe ka Sara aragahamagara. Amaze kugasagamagara ko aragaterura. Amaze kugaterura agashyira mu maboko arakagundira cyane. None akagundiye gahindurikira Rebeka karamubwira, wowe wafashe papa ariko ngewe papa yamfashe. Haleluya. Ko karanezerwa cyane kubera yuko amugata wowe ni wowe uri gufata papa ariko ngewe papa ni umfashe. Bene data, reka Imana yacu idufate, idukomeze, idushyire mu bibero byayo, idushyire mu biganza byayo. Haleluya. Yesu aramfata akankomeza. Haleluya.
C'est ce qui se passe, frère. Vous pouvez avoir toute la théologie en tout. Ibyo byose byo kujya gushaka imana n'imbaraga n'amashuri, c'est la théologie. Nugushaka gufata imana wowe uri gukoresha imbaraga ubwenge n'amafara. Mais j'aimerais que Christ me prenne tout entier. Alléluia. Amaze gutanga urugero ahita agaragaza bamwe gushakisha imana bajya kwiga kanyarira hehe, c'est la théologie. Ariko y'imana yagushatse irakugundira. Alléluia. Ntabwo ari kwebwe twashatse imana, ahubwo imana niyo yadushatse. Twebwe icyacu ni ukuba reconnaissant. Reconnaissant ni iki? Ni ukuba reconnaissant riraze kuza. Reconnaissant twebwe icyacu ni ukuyita. Amen. Twebwe icyacu ntabwo ari kujya gushakisha imana ku ngufu, ahubwo yaradushatse. Ubwo yatubonye reka tuyiture, tuyibyinira akadiho. Haleluya. Ndiki kituzana, ntabwo hano tuza gushaka imana, ahubwo turaza ngo tuyinezeze, tuyibwire ngo mana waranshatse, nanjye ndakwitura, ndaguha akadiho, ndaguha indirimbo, ndaguha umwanya wanjye. Haleluya. Icya karindwi, ndikigira ubwoba. Haleluya. Umukristo niba ugira ubwoba bakagukanga, menya kutari ikizu. Umugabo akakubwira ngo nujya gusenga uraberushya, umugore, ababyeyi, ikizu ntabwo kigira ubwoba. Bene data, eh bien il c'est une seule chose que je peux voir là, hari cyo nakibonyemo, c'est qu'il n'a pas peur. Et les créatures de Dieu n'ont jamais peur. Ibiremwa by'Imana bigira ubwoba. Vous n'avez peur de rien. Bene data, reka twe kugira ubwoba. Ntabwo nabonye umwanya, ariko umwanuzi aravuga ngo kiriya kizu, ngo umunsi umwe yari mu ishyamba, ngo atangiye gusenga, ngo yumva inyoni zose zirahungabanye, yumva ubunyamaswa rwose burwiruka, none ngo arikangwa ngo ariko bibaye iki. Arebye ngo yari afite imbunda ye ayishingikirije, arebye abona ni ikizu kimuhagaze uruhande, nicyo cyaderanje za nyoni zose. Wakaye inyoni zikibonye n'inyamaswa ziriruka, abonoherereje icyo kizu, babona ko iyo gitangiye kumanuka, ubunyamaswa bwose, imparage, impara butangira kwiruka burihinda. None umumanuzi aravuga iki n'ibiki, ko nari ndi kwisengera n'iki kinderanje, agiye kubona abona ni ikizu kandi yaragikundaga. Ubwo ari ikizu reka nyirebe. Arakireba, aracyegera, nacyo kiramureba, afata imbunda agira ngo kiriruka, kiramwegera. Ahubwo mvuga umuhanuzi abivuga, aravanga ikizu ntabwo kigira ubwoba, kuko nicyatinyaga ko yakirasa. Ngo kubera uko kireba nuko kiremye, kiba kiri kumusoma, kiri gusoma ibimurimo. Ikizu gisoma ibi mu mitima y'abantu. Noneho ngo kikamureba, icyo kirizeye neza ko nikibona umutima uhindutse wo gufata imbunda, kizeye amababa yacyo kirahita kiguruka. Ikizu ntabwo kigira ubwoba, hari icyo kizeye. Bene data, il savait que Dieu lui avait donné des ailes et il pouvait se fier à ces des ailes. Kabonye kayo mababa y'ikizu ari iki n'amababiri ijambo ry'Imana. Iyo wifiye, iyo wishingikirije ku ijambo ry'Imana, nta bwoba ugira. Ikizu nacyo kizi ko amababa yacyo akomeye, kiyishingikirijeho. Reka twishingikirize kuki? Ku ijambo ry'Imana. Bene data, oh, je me suis dit, à combien plus forte raison si Dieu a donné à un aigle des ailes, ati niba Imana yarahaye ikiza amababa abiri, et qu'il sait où il sortit avec cela, kikaba kiyaha agaciro kikamenya aho kiri n'amababa yacyo, que devrait faire un chrétien avec le baptême du Saint-Esprit? Iyo wamaze kubatizwa mu mwuka wera, ntabwo wongera kugira ubwoba.
Alléluia. Reka twihute. Un jour, le petit Sarah et moi visitons Enzu. Et j'ai le spectacle le plus triste. Sinzi hano sindi busome ariko manuza aravuze ngo reka mbabwire ikintu cyamubabaje. Yatemberaga mu ishyamba. Reka natwe kitubabaze bene data. Noneho ngo agezeyo ari kwitemberera. Oh, j'ai vu le spectacle le plus triste. Ati nabonye ikintu cyambabaje. Je pense que j'ai jamais vu. Ntigeze bona. C'était un nègre dans une cage. Numva ikintu kibabaje. Mwanuzi iravuze ngo mu ibyo byose mabwira ikintu cyambabaje. Yaragumye aragenda aza kugera ahantu ngo ikizu. Umuntu yaragifashe arangije afata ibyuma agishyira mu kazu mu mutego akibumbiramo. Noneho ngo icyo kizu icyababaje umuhanuzi mwumve natwe turaza kutubabaza. Cya kizu wamaze kugifungira muri ka kazu ngo buri gihe cyaragurukaga ngo kiguruke kigakubita kuri bya byuma kikongera kikagwa. Cyajya iburyo kikongera kikagwa, cyajya hasi kikongera kukagwa, ikizu ngo kigumamo. Umuhanuzi akirebye yibutse ukuntu ari ikizu kigera kure, yibutse uburyo kiri kwikaraga mu kazu kamwe ahantu hatafite na santimetero 10. Banuze ngaravuga ngo ninde wakoze ibi? Uwamumva ngo muha amadolari yose ansaba ariko akire kure. Mwumva icyo bisobanuye bene data. Satani ajya afata umwana w'Imana akamuzirikira mu kazu, akaguteza ubwihebe, akaguteza amaganya, akaguteza ibyaha by'ubwoko bwinshi kuko akuzirika. Iyo umaze kujya mu ibyo byaha no kwinyagambura ntibyemera, ntabwo wongera no kumenya kuririmba, ijwi riragenda. Kuko Satani ajya afunga ibizu. Ariko umva icyo umwami Yesu akubwira. Ijambo ry'Imana riravuga ngo reka amaraso ya Yesu akati iyo mitego yose maze dusimbuke turirimbira Imana yacu. Bene data, dufite umwanya wo kwitekerezaho. Nakahe kazu uzingiwemo? Nibihe byuma uzingiwemo? Ahari n'ubusinzi, ahari n'ubusambo, ahari n'ibyaha byose. Satani yabikuzingiyemo ntiwinyagambura. Ariko amaraso ya Yesu, haleluya, ayo maraso ya Yesu aratubohora. Nibyo yavugaga ngo ayibonye ngo byaramubabaje kandi ari inyoni yo mu kirere. Manu zavuga ngo vous n'avez pas été créé pour être comme les autres oiseaux. Ntabwo twaremwe ngo tube nk'inyoni zose. C'est le problème ce soir. Ikibazo nuko turi ibizu ariko tukaba dushaka kubaho nk'inyoni. Inyoni itaguruka ngigere kure. Umwana uzaza kubivuga inyoni tungwa n'ibyaboze ugasanga nibyo turimo. Mureke twihute. C'est ce que votre cœur recherche, c'est d'être lâché et libéré parce que vous êtes un nègre pour commencer. Banu zavuga ngo reka twe kuguma kwizirika muri bya bindi kuko turi ibizu. Igika cya 27 sopanda un nègre tout ce qu'il attend bien il est différent d'un poulet. Umwana uzagiye kugaragaza ko ibintu biri tugiye kwiga. Twize ikizu azanyemo n'inkoko, agiye kugereranya inkoko, turahibanda. Inkoko twese turayizi. Azanye inkoko agiye kwigereranya n'ikizu. Ati ikizu kiremye ku buryo gitandukanye n'inkoko. Mais tous les deux sont des oiseaux. Nuko twagikuyeho kandi shaka ko tubigarura. Iyo witegereje ikizu ubona kimeze nk'inkoko neza, ariko ibigitandukanya ni ya mababa. Inkoko rero arazigereranya n'amadini. Mu madini nta jambo ry'Imana ririyo, barisobanura uko bashatse. Twebwe iki tugira ibizu ni ugufata ijambo ry'Imana rinyuze mu kanwa k'ikizu, nicyo kiduhindura kikadutandukanya n'inkoko. Niba uri inkoko ntushobora gutorana n'ibizu. Tukomeze tubyumve. Impure ngo nyamara birasa. Impure c'est quoi? Impure c'est son frère. Numve ati inkoko ni mwene wayo na cyakizu ubona bisa biratwabisobanuye. Son frère dénominationnel n'amadini. Mais c'est impure. Combien il est différent d'impure? Mwumva bitandukaniye.
réglemente aussi haut qu'il le peut et construit son nid dans les clés de rocher. Ati ikibitandukanya ikizu kirazamuka kikajya hejuru ariko inkoko yo yigumira hasi. Il monte là-haut de sorte qu'un prédateur ne peut l'atteindre. Ati kizamuka hejuru ku buryo nta byakirya. C'est ainsi qu'un vrai prédicateur bâtit son église par un aigle de Dieu. Il la place sur la parole et l'esprit de Dieu. Mwumva icyo dutandukaniyeho. Ati ikizu umubwiriza butumwa w'ikizu icyo akorera itorero rye ni ukurishyira mu ijambo ry'Imana rikuzura umwuka wera. Mbari umugisha umugaragu w'Imana. Iminsi yafashe ni myinshi n'ubu tukirimo atubwiriza umwuka wera. Nta kindi dushaka ni ukuzura umwuka wera. Uwo mwuka wera niwe udutandukanya n'inkoko. Niba utuzi umwuka wera uri inkoko. Manuzi argumira bisobanura we n'imyota ntago yaza kunkundira katwihute. Umanuzi agumya avuga ati iyo ububyutse buje inkoko itandukana n'ikizu. Umanuzi aravuga ngo yagereranije ikizu. Reka mbivuge kwihuta kugira ngo tutaza gutinda cyane. Umanuzi aravuga ngo umunsi umwe ngo umuntu yari yoroye yaragiye korora ibizu. Noneho umuntu yari yoroye inkoko. Amaze korora inkoko ngo Umanuzi arabisobanura aravuga ngo iyo nkoko ye yagomba gutera amagi. Noneho mwayo magi Umanuzi avuga ko yari igenewe gutera amagi 15. Agiye kubara asanga igi rimwe ryarabuze. Uwo muntu wororaga inkoko aravuga ati hoya inkoko yanjye ifite ubushobozi bwo ko guturaga amagi 15. Ndaba mwombye n'induragisha amagi 18. Aragenda akajya guhiga igi. Agiye guhiga igi ngaza guhura n'igi ry'ikizu. Arishyira muri ya nkoko. Inkoko iraturaga irararira kwa kundi gumamo. Noneho igiye kumenagura havamo ubwana 15. Bwa bwana 15 bwose arishima ati inkoko yanjye yaturaza ubwana bwose uko nashakaga. Noneho ariko ngo icyaje kumutangaza bene data ubutumwa ni bwiza cyane. Noneho ngo za nkoko zikajya zigendana ariko kakandi k'ikizu zajya kurya ibyaboze ko kakigunga inzara ikakarya. Ariko noneho byagera ku kanyogoto kakigenda rikazima kikagasimbukira. Byatumye gikura kikagitandukana natwo. Izo birabana ngo noneho ngo za nkoko ngo zarasekaga ngo niko ngo reba kiri ukuntu kingana turi kurya cyo ngikiryoherwe. Inkoko zindi zikagiseka ariko nacyo cyagera kubikiri bizima kikagira peti. Tata n'umukristo niyo mpamvu twababwiye ngo ikizu kiri kizavayo. Ahari ugenda mu madini ariko ikikubwira kuri ikizu ubutumwa ibyo bari kubwiriza bitangira kutagufasha. Ukumva ntibiryoshye ugatangira kubaza ariko bimeze gute atariko nawe ibibazo byawe. Ugatangira kubona ko bitagenda ariko ukayoberwa icyabaye. N'ikizu rero cyarabibonaga. Mwumva uko n'ikizu byakigendeye nawe niko byakugendeye ni buri ikizu. Umunsi umwe ngo ikizu kiri kugenda Umanuzi arabivuga kiri kugendana na za nkoko ngo kibona agacucu kibona ikintu ikizu cyari kiri hejuru kinini. None ngo kikimanutseho kirebye kirikanga. La profondeur appelle la profondeur. Uburebure utangira guhamagara ubundi burebure. Kirikanga cyari kibonye ikindi kizu. Noneho ngo ikizu kimanutse bwa bukoko bwose bwarirutse. Cya kizu cyo kiraza kirahegera. Kimaze kuhegera bene dada ntabwo twabona umwanya ngo tubisome ariko ngo yarakiba ikizu ngo cyabaje kakandi ngo niko ngo ushobora kuza tukagenda ngo tipe monte nyine cyatambye amababa yacyo
none undi cyakizu kakazu gato karabaza ngo se ndazamuka nde ko ntahagera. Eske gerageza shyiramo imbaraga unsimbukeho. Noneho yati ko byananiye niba uri ikizu niko cyabwiye, ariko icyo kizu cyabwiye akanya urasimbuka uhagere, niba utari ikizu ntabwo ugeraho. Karahangana karangije gasimbukira ku mugongo. Haleluya. Noneho ngwikizu mwana uzabisobanura ngwikizu twabango ikibwiriza cyacu cyavugaga ngo nguko ikizu gikangura abana bacyo. Noneho gukangura nukugira ngo abantu kugira ngo ikintu kive mu byo cyari kirimo. None ngo bwa bukoko bwose bwatangiye kujyaho, bumaze kujyaho cyakizu kiravuga ngo mukomeze. Umwana uzaravuga ngo buri kakazu gato kafataga umunwa kako kakawujomba mwibaba kagakomeza bikaba nka yatunaye. None ngo ikizu nacyo kikazamuka kirazamuka, bwa bundi bwa bukoko bwatangiye kugwa kuko ntabwo bufite iyo kamere yo gukomeza. Ibizu birakomeza bigera hejuru. Mwana uzarabisobanura neza nguko ikizu gikangura abana bacyo. Ikizu ngo gifite abana bacyo, icyo gikora ni iki? Kirabakangura ngo batazaba inkoko. Inkoko ntabwo ikizu gishaka ko tuba inkoko, ahubwo kirashaka ko tuba ibizu. Kidukangura gute rero? Mwumve bene data, kitubyutsa gute? Ngo elle détermine à ce qu'il ne devienne pas dépoussé, élever, la rendre sonila et désagréable pour eux qui seront obligés de sortir. Mwana uzavuga ngo mu cyari kikizu ni nacyo turi kuganira. Ikizu ngo gifite abana bayo, kibareba kibakunze, ntabwo kifuza ko bazaba nk'inkoko, gishaka uburyo bazaba ibizu. None umwana uzarabisobanura niyo murongo ngezeho. Il est déterminé à ce qu'il ne devienne pas dépoussé. Ngo ikizu yo kimaze kubona abana bayo ntabwo gishaka yuko bazaba inkoko. Élever et rendre sonila si désagréable pour eux qui seront obligés de sortir. Mwumve uyu murongo nkuvuge kugira muri byose. Kizungu gifite abana bacyo ntabwo gishaka ko bazaba inkoko. Mwumve uko kibigenza. Ubundi ngo ikizu kiba cyarubatse ahantu heza. Abantu uzabivuga ngo abana bacyo kibubakira, kijyana kigafata intama kikayica ko gifite izo mbaraga, kigakoramo rwa ruhu rw'intama kikarusasa neza, kigashyira abana bayo ahantu hashyushye. None ngo babana bararyoherwa bakumva baranezerewe. Ikizu kikavuga nuguma kuryoherwa uzaba nk'inkoko, ntabwo uzamenya kuguruka. None ngo gikora ku buryo cyiza, yo bamaze gukura bamaze kugira amababa, kibakuraho ya mababa. No kibakuraho rwa ruhu cyari kibatwikiriye, bigatangira bikumva ubukonje. Cyakumva ubukonje kigatangira kikumva bibaye bibi. Ariko ngo ikizu kiba kigira gute? Kiba kigira ngo kibareme batazaba nk'inkoko. Ainsi donc nous vous plaçons sur des épines. Chaque fois que vous essayez, il y a une épine. Partout il y a une épine. Partout vous arrêtez, il y a une épine. Mwana uzaravuze ngo nagezemo mbitangira mu gihe ashaka kuvuga. None ngo cyakizu kwa kundi igikuraho bimwe byari bigitwikire kigakonjerwa, ngo aba ari kugira ngo kitazaba inkoko. None ngo yabizamura byabizu byana by'ibizu, mumfashe tujyane neza. Irabifata ikabishyira kuri wa mugongo, yamara kubishyira ku mugongo ikazamuka ikagera ahantu hejuru cyane. Yagera ahantu hejuru cyane ikabirekura. Haleluya. Irabigurukana ikabigurukana, yagera hejuru ikabirekura. Yamara kubirekura byo bigatangira bikaguruka, bigashyiraho imbaraga zabyo. Ariko ngo iyo bitangiye ari ikintu cyiza cyane umuhanuzi yavuze ngo ikizu nubwo cyagiye kubyigisha, iyo kibirekuye hejuru mu kirere ngo kibirebera ku ruhande, ngo ntabwo kijya kure, ahubwo kijya ku ruhande kireba ukuntu twana twacyo turi kwiga kuguruka.
ngo iyo kananiwe ijya hasi gatanda bya bibaba twabibonye kakagaho kakaruhuka. Bene data, ibyago duhura nabyo, umuhanuzi aravuga ngo birashoboka ko aho ujya hose usanga ari amahwa, ibigerageza bikakugora, ukabona ufite abaturanyi bakakwagurukira, nibyo yisereze pine amahwa. Abana bakaguhagurukira, umugore akaguhagurukira, umugabo akaguhagurukira, mu kazi bigacika. Imana ibigira ngo utazaba inkoko, ibiri kugutrena kugira ngo umenyere. Haleluya. Umuhanuzi aravuga ngo iyo utari ikizu, iyo ubonye bikomeye urahunga ukigendera. Ni nayo mpamvu twebwe ibizu aha duhura n'ibintu byinshi, ariko ikikubwira kuri ikizu nuko ayo mahwa urayarenga ugasimbuka ukikomereza. Bene data, sinzi icyo nababwira. Imana, umuhanuzi aravuga ngo sois prêt, vous allez effectuer un tour, c'est l'unique chose que je peux vous dire, Dieu ne fait que vous préparer. Ati biriya byose muhura nabyo nukugira ngo utazaba inkoko, nukugira ngo Imana igutegure ubikizu. Ihanganira bikugerageza, hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara gutsinda azambikwa ikamba ry'ubugingo. Bene data, iki kizu kigerageza abana bacyo, ariko niyo nzira Imana iba yateguye. En effet, si vous ne pouvez pas supporter cela, cela montre que vous n'êtes pas un nègre pour commencer. Mwumve bene data, bya bindi byose uzanwa, bimwe byose ugeragezwaho, nunanirwa kubyihanganira, ni kigaragaza yuko utari ikizu pour commencer. Vuga ntabwo ware muri ikizu. Navuga ngo umuntu wese yigenzure, reba ibyo uhura nabyo, niba byakunesheje ukaba waryamye ukarambarara, ntabwo uri ikizu. Ariko niba uri ikizu, uzazamuka. Bene data, sinzi aho twahera, ariko treho la derrière, on voit de côté, savez-vous ce qu'est là? Une fois monter là-haut et se dégager de tout et résultat des twabisobanuye. Ariko avuze ngo iyo maze kubigeza hejuru irabireka, none ikareba uko bigenda. Mais ces gros trous noyés effectuent un saut périlleux. Iyo nabyo twavuze tuvuga ngo yuri ikizu, yo bakugejeje hejuru ugerageza kurwana. Pensez-vous qu'elle s'éloigne de? Absolument pas. Ase mutekereza ko ibigejeje hejuru ibihunga? Oya. Elle est propulsée simplement de côté et se mettait à les surveiller. Iba yabishyize ku ruhande kugira ngo ibigenzure ize kubifasha. Oh là là, si l'un des arrêts de travers et le récupérer, la grâce étonnante le récupérer, le releva, le remetta dans, ainsi de suite. Nous avons ngo iyo cyakizu cyageze hejuru ikakirekura kigashaka kugwa, ngo itanda amababa yacyo ikagitanga. Umuhanuzi ibyo yavugaga ngo nizo zambabazi z'Imana. Haleluya. Et n'a pas peur, ikizu nawe kijyo esa mama ela, elle était nègre pour commencer, et n'a pas peur. Umuhanuzi avuze ngo ikizu ntabwo kigira ubwoba, kiba ari ikizu, niko cyaremwe ari ikizu. Haleluya. Niba utinya, niba ugira ubwoba, nikigaragaza yuko utari ikizu. Haleluya. Banuzi bino ndi kugenda njyana naho cya kizu cyari kiri kuganira, nabibabwiye muri makeya. Ngo yaramubaje ngo Fisto, tu n'es pas pouré, tu es à moi. Bamaze kumubona arakibona, akibwira ngo uwo mwana wanjye ntabwo uri inkoko, ngwini wanjye. Ngo aramubaza iradi, eh bien maman, comment je vais monter là? Ati se mama, nazamuka gute? Ni wa mwana wabazaga nyina, ati ndakugeraho gute? Mwumva uko yavugaga, on me dit que je dois rester ici. Ati abantu barambwira ngo ningume hano ku isi, ndakugeraho nte? Ni ikizu cyaganiraga n'umwana wacyo. Eradi, cours simplement et bat tes ailes, chérie, je te rattraperai. Haleluya. Baraganiraga, aramubaza ati mama, ndakugera ku mugongo nte? Ko abantu bari kumbwira ko ntakugeraho, none ngo cyakizu ngo arakibwira ngo mwana wanjye ngo zamura amababa, nanjye ndahita nkwakira. Haleluya. Bene data, guko ikizu kitubwira gerageza, Imana itakwakira. Eradi, Junior, tu ne peux pas monter plus haut que je
je ne peux pas te recevoir. Ati mwana wanjye nudashobora kuzamuka cyane ngo ngere ku mugongo ntabwo ndi bukwakire. Fede data, turasabwa imbaraga zacu, turasabwa gushyira mu muhate kugira ngo duhabwe umwuka wera. Ntabwo ari kuvuga turabikorera. Ikizu cyabwiye umwana wacu nudashobora kungeraho nanjye ntabwo nkujyana. Bene data, vous devez monter plus haut que votre organisation. Ugomba kurenga iby'amadini akubwira. Entrer dans le surnaturel, injira muri surnaturel, injira mu by'umwuka. Le Saint-Esprit de Dieu, si vous êtes des aigles, que Dieu bénisse votre cœur, frère. Lâchez tout ce que vous avez, vous pouvez voler et continuer. Ati inshuti zanjye, nimureke ibindi byose murimo, nimuve mu madini mwishingikirijeho, maze musimbuke mube nk'ibizu, tuvore tuguruke tugende. Les aigles mangent la nourriture des aigles. Haleluya. Ikizu kirya iki? Ibizu, ibiryo by'ikizu. Ibiryo by'ikizu ni iki? Ni ubutumwa bw'igihe cy'imperuka. Bene data, ikizu kirya ibintu bishyushye, ntabwo kirya ibipfuye. Niyo mpamvu natwe dufite ubutumwa bw'igihe cyacu. Haleluya. Vous ne pouvez pas être un poulet. Un poulet ne peut pas être un aigre. Vous êtes prédestinés par Dieu à être des aigres. Imana yabahamagariye kuba ibizu. Vous êtes nés pour être des aigres. Twavutse turi ibizu, niyo mpamvu tugomba kubaho nk'ibizu. Haleluya. Vous faites partie de la famille des aigres. Niyo mpamvu nababwiye ngo ndikubwira ibizu ni buri ikizu. Haleluya. Vous êtes son enfant. Vous direz amen à tout ce qu'il dit. Ni buri ikizu. Mwambaza ngo mwene data Joseph, ndabwirwa n'iki ko ndi ikizu? Nuko embo amen iguturutse ku mutima, itari yo ku munwa, igusohokamo. Ijambo ry'Imana ryavuga amen, c'est la vérité, n'ukuri. Alléluia. Qu'aucun tas de credo ou dénomination ne vous retiendra loin de Dieu. Nta kintu cyagutandukanya n'Imana yawe. Alléluia. Oh, car le Saint-Esprit de Dieu crie dans la salle, crie vers les gens. Ati n'umwuka wera arimo avuga, namwe nimuvuge. Alléluia. Amen. Montra aux gens qu'il est juste, le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il est le même ici ce soir. Garagaza ko Yesu ko yarari, niko ari n'ubu, kandi niko azahora iteka ryose. Namwe ni mu bibizu, regendise mwongere mugire. Bene data, turagusoza. Twabonye iki? Ibwiriza ni kirekire. Twabonye ikizu, nk'uko ikizu gikangura abana bacyo. Twabonye ibintu biranga ikizu. Reba ni buri ikizu, maze tuzamukane. Ni buri nkoko igire mu nkoko, wiguma guterana n'ibizu, kuko ibiryo byabyo bizagutera bunda. Umva ibiranga ibizu, ibintu birindwi biranga ibizu. Reba neza nibyo wabyanditse. Itungisha imunwa, turya ibiryo bishyushye, ubutumwa bw'igihe cy'imperuka. Haleluya. Ikize ni ikizima kidasanzwe, ni inyoni itari nk'izindi nyoni. Kiguruka kure cyane, tujya mu kirere. Amababa akomeye, gifite amababa akomeye, ijambo ry'Imana. Kiriyuburura, twabonye uburyo umuntu yirejenisa. Gitura mu kirere, ntikigira ubwoba. Reba n'ibi byose utabyujuje, ureba ibyo wujuje, maze wibera ikizu. Bene data, iki kibwiriza kigamije iki? Kigamije kudukura mu nkoko. Mwanuzi yabisobanuye. Kuko ikizu gikangura abana bacyo. Ikizu twabonye ko kidashaka ko abana bacyo baba nk'inkoko. Kidutangura mu buryo bwinshi. Hari kuduha ibigeragezo, hari ukugira gute, ariko twebwe tugomba kuguma ku ijambo ry'Imana, twikomeze ku rutare, n'ahandi hose ni umusenyi. Igika cya nyuma, mwanuzi igika cya 55. Inclinons la tête juste une minute. Ati reka twubake umutwe umwanya umwe. J'aimerais vous poser une question. Nanjye ngiye kubabaza ngo kumwanurira wabajije. Si vous n'êtes pas un nègre,
iyumire ubika umutwe mwene data ibaze mwana uzavuga niba utari ikizu voudriez-vous devenir un nègre mwumva ikibazo Imana nk'umugisha umugaragu w'Imana yahise asubiza ngo yes voudriez-vous devenir un nègre levez-les si vous voulez devenir un nègre. Alléluia, c'est le prophète. Oh, Dieu saisit ma main alors que je la lève. Alléluia, que Dieu vous bénisse mes frères. Imana iba umugisha. Oh, bene data nk'ibizu tugiye kuririmba indirimbo tuyitekerezaho. Ndashaka yuko ino ndirimbo tuyiririmba tuyitekerezaho. Oh, ni indirimbo ya kangaye sinzi iyi ndirimbo ndagira ngo tuyiririmbe tuyitekerezaho ku mababa y'ikizu mwihangane bene data tuyirebe